ibyo mwiberamo byose uyu munsi ngiye kubishyira hasi, ngiye kubamenera umuceri mbitaburure mbishyira hasi, ugendera mu kigare sibyo, agakungu hafi aho ngaho, ni umusinzi, ni umusambanyi. Wibwira yuko wowe uzabasha guhindura ibyo bintu? Never, ntabwo bishoboka. No, wapi? Ushobora gutera inda mutarana nanjye kuganiriza abakobwa, ariko nabo ngo muzi kuba hafi kugira ngo mwumve ibintu ngiye kubarega. Mwumve ibintu ngiye kubarega ukuntu bingana. Ntabwo ari uko wenda ntazi kugura imyenda, ntabwo ari uko ntazi kwiyitaho, ntabwo ari uko ndi umukene cyane, ahubwo ni uko mfite uko nteye nabo bafite uko bateye. Hey guys, reka nongere kubasuhuza mbifurize kugubwa neza, cyane cyane nshimire mwe mwakoze like, subscribe, share and comment ya kuri Mugabo TV show. Ni kisi nk'ibisanzwe ndagarutse ndagarutse ndabakunda cyane. Uyu munsi rero hari message nakiriye, hari umuntu waciye mu gikari bivaniye kuri kiriya kiganiro mperutse gutanga. Ya iyi ngiyi rero igiye kuza ari part 2, bigiye kujya biza ari ama serie. Ngiye kubahugura muri iyi minsi, ngiye kujya mbabwira uko wabigenza ngo ubone umukunzi wifuza, nkubwire uko wabigenza kugira ngo ubeho ubuzima buri free, nkubwire uko wabigenza kugira ngo muri makeya ubeho nta ubangamiye nta n'ukubangamije. Guys rero uze kuwacinga kino kiganiro kugira kirangiye, kugira ngo uze kumenya purpose cyangwa target twebwe dufite yawe dushaka kugera. Reka kandi nifurize kugubwa neza abantu bari igikino kiganiro mperutse gushyiraho, ndimo ndavuga ku rubyiruko. Nshimire n'umuntu wongeye akansaba ko nakora ikiganiro nk'iki ngiki cyo kugira ngo noneho tubwire abakobwa ni gute wamenye umusore uri seriye wiyubashe umeze neza. Nabitekerejeho ndebye n'iminsi nari maze ndimo ngenda kuri platform zitandukanye, ndangije ndabihuza mbihuza n'ibyo umuntu ambwiye, numva natinze gukora kino kiganiro. Ya uyu munsi ngiye kuvuga umusore wabasha kuvamo papa w'abana bawe, wowe mukobwa yaba ari umusore umeze gute, yaba ari umusore uteye ate, ese yaba ari isura, yaba ari imico, yaba ari amafaranga, yaba ari iki? Ibi byose turaza kugenda tubirebaho hanyuma niturangiza dusoza ikiganiro. Ya maze iminsi ngenda kuri platform zitandukanye z'imbuga nkoranyambaga by'abazungu ndeba, hanyuma uko ndebye ariko nkabona abasore bariho ntabwo bameze nkanjye. Urabona ukuntu nihambariye, nkwenditse hasi bwubatse bugatembagara. Ntabwo ari uko wenda ntazi kugura imyenda, ntabwo ari uko ntazi kwiyitaho, ntabwo ari uko ndi umukene cyane, ahubwo ni uko mfite uko nteye nabo bafite uko bateye. Ntawe ndi bucyurire cyangwa ngo mucire urubanza. Naje gusanga 97% y'abasore bari kuri social media nta mugabo uhamye wa papa w'abana wa bawe bavamo. Ndavuga ni iki kiganiro mugani rero buriya ngiye kuzagitegura ngikore, mbwira abakobwa uyu munsi rero ngiye kuganiriza abakobwa, ariko nabo ngo muzi kuba hafi kugira ngo mwumve ibintu ngiye kubarega, mwumve ibintu ngiye kubarega ukuntu bingana, ibyo mwiberamo byose uyu munsi ngiye kubishyira hasi, ngiye kubamenera umuceri mbitaburure mbishyira hasi. Guys, mukobwa wowe wifuzamo kubona umugabo mwiza ukubereye, ikindi cya kabiri umugabo uzakubaha
akanakubahisha niba nawe wiyubashye. Hari abakobwa dufite bamaze kuva mu bintu byo kushaka no kubaka ingo, avuga ati sindashaka n'izi nduru zivuze ubu hano hanze bizavamo. Ariko nagira ngo umubwire yuko ntabwo igihe cyo gucika intege ari iki, ahubwo iki ni cyo gihe cyo kuba wahitamo uwo muzabana wakubera umugabo wishimye. Akenshi abakobwa bajya bayoba akareba si runaka ni umustari, runaka yambara ipantaro nziza, yambara inkweto nziza, runaka ajya mu kabari akinywera inzoga, anywa inzoga neza, anywa inzoga cyane, runaka agira gutya na gutya na gutya na gutya na gutya, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko mu by'ukuri ukeneye kumenya umugabo ukeneye, nimba nawe ukeneye kubaka koko, cyangwa se ukaba nk'umufite gahunda yo kubaka. Ngiye kukubwira umugabo ukeneye ukuntu ameze n'ibintu bimuranga niba ushaka kubaka urugo ruzira imisenyi, ruzira amabuye. Ese ubundi ikintu cya mbere ni iki cyakaranze umusore wiyubashye wabasha kuvamo papa w'abana bawe? For example, reka duhere ku musore ushobora gutera inda mutarana abana. Hari abakobwa navuga ko wenda hari igihe bagwa nko muri risk bakabigoma ari nk'impanuka, wa agahita yikanga yageze gute kabaye yabyaye bamutsinda. Ntabwo navuga ko abakobwa bose bagiye baterwa inda ari uko bari babigambiriye, hari n'abagiye babigwamo gutyo agashiduka nyine wa kabaye. Uyu munsi rero reka nze nkuhereze urutonde rw'ibintu biranga umugabo ukeneye. Uyu munsi wa none reka mbare ko ukeneye umugabo, ukeneye umusore uri kubona wavamo ibyo wowe ubwawe wifuza. Icya mbere, kuba umusore yubaha Imana. Iyo tuvuze kubaha Imana ntabwo tuvuze ko every Sunday, every Saturday ku musore aragiye mu rusengero. Number 2, ukeneye umusore wubaha bagenzi be kandi ukubaha. Icya gatatu, ukeneye umusore wumvira. Icya kane, umusore wiyubaha ku kigendanye imyambarire n'uko agaragara inyuma ku mubiri. Sinzi niba turimo turumvikana. Njya gutegura kino kiganiro byansabye gufata umwanya munini wo gutekereza, kugira ngo ninjya no kumena umuceri nzawumenere rimwe hahire rimwe n'ubundi, mvuge ngo kiravivutse ba bakobwa bajya bahura n'ibibazo byo kugira gutandukana n'abakozi n'ibiki birangire bi mu nzira. Umusore ukeneye ikintu cya mbere agomba kuba ari inyangamugayo, icya kabiri agomba kuba ari umusore wubaha Imana, akubaha n'abantu, akubaha n'ababyeyi. Ndatanga urugero, hari umusore udashobora kumva icyo mama we amubwira. Ese wibwira ko uwo musore we nimuramuka mushakanye wowe azakumvira gute se? Azakumvira gute atarabashije no kumvira mama we? Niba atarubashye nyina ngo wibahe se gute uwo musore azakumvira? Ese niba ari wa musore ugendera mu kigari, munyumve neza,
nimba ari wa musore ugendera muki mu kigare, sibyo? Agakungu hafi aho ngaho. Ni umusinzi. Ni umusambanyi. Wibwira yuko wowe uzabasha guhindura ibyo bintu? Never, ntabwo bishoboka. No, wapi? Ikindi kuba we ubwe atiyubaha kabone nubwo waba unywa inzoga ariko ntugaragare mu muhanda wasinze. No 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 no, byarambabaje, byarambabaje cyane, birambabaza, binkura ahantu, birankorogoshora kubona umusore wiyubashye, ubona ko wiyubashye mu muhanda yasinze arimo aragenda yandika umunani, abandi bakinyarira, abandi bakaruka mu muhanda. Mana ni mana ni umva njye wama ubushobozi nakubita abatipe, mana yanjye wama wama ubushobozi nakubita abatipe ku buryo nawe uzayinyura bazaba bavuga ati dore wa muntu waduhabije. Rero ntabwo nagiye kure y'ibyo ndimo navuga. Turimo turareba se umusore wabasha kuvamo umugabo wifuza, umusore umeze gute. Nabwira ko umugore wa Imana yiyubaha, yubaha ababyeyi, kuko n'abatubaha ibyo bintu byose uko mbikubwiye. Please, wikwiyahura. Wijya mu ruzi rwita ikiziba. No, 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 no. Ujya mu ruzi rwita ikiziba. Nimba atarubashe bashiki be ngo yubahe mama we, yubahe Imana. No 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 no, ntabwo agiye kubaha wowe mwaho mutavukanye no mu nda, mudafite aho muhuriye, mudaho nta na kimwe muhuriyeho. Guys, mwikwiyahura. No, wirebe isura, wirebe uburanga, wirebe amafaranga. No no, umutima, banzure umutima. Se uyu muntu mu by'ukuri abanye gute n'abantu? Ese umutima we biteye umutima wundi hameze guteho? Deni numara kureba wabo wamaze kubona umutima afite, uzatukofuri muvuga iti uyu muntu nge mubonye uku nguku, ndabona koko yavamo iki umugabo. Reka ngere ku kintu cy'imyambarire. Umugabo wese wiyubashye ntabwo uzigira ubona yambaye poketi. Umugabo wese wiyubashye ntabwo uzigira ubona yambaye ipantaro yacitse kuva mu itako kugera hasi ku kirenge. Deshire zibaho natwe turazambara, ariko deshire igaragaza ikibero cyose cy'uwitwa umugabo. Ndakubeshya ngo ntabwo bazava mu mugabo wawe, nta n'ubwo uteze kuzamuhindura, ahubwo ubu uzapfushwa n'amarira. Ikindi, inshuti agemera nazo, inshuti agira zizakubwira uwo muntu, mbese uyu muntu ni muntu ki? Ese yavamwo uwo nifuza, cyangwa n'ibya bindi by'umunsi umwe bizarangira bikaba birarangiye? Guys, mwihangane kandi mwitonde, mwitonde, witonde wa mukobwa wawe batazakuraguriza. Witonde batazakuraguriza, ugataha iwanyu murarira. Uko byagenda kose rero, ndatekereza ko mu bintu bikeya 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 mini mini bikeya mvuze, bikeya mvuze. Umaze kumva umwanya uhagazemo, umaze kumva umukunzi ufite, umaze kumva umukunzi ukeneye. Reka ngere kuri step yo guteretana. Guteretana muri iyi minsi
usigaye ujya kureba ugasanga nk'abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, ugasanga umukobwa ateretwa n'abahungu nka barindwi kandi bose abwira ko abakunda. Nawe ubwicara ngo ye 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 ngo mfite sheri gute se, umufite gute, umufite gute, ufite sheri gute? Umugore ufite abakobwa abahungu barindwi, sibyo? Cya kabiri ntabwo akubwiza ukuri, ntabwo akuha umwanya. Ndi kuvuga hagati y'abakobwa n'abahungu, umukobwa cyangwa umuhungu. Cyangwa umuhungu afite abakobwa icumi abeshya, ese ubwirwa n'iki? Kare wowe arimo abwiza ukuri, umuhungu ugukunda aguha umwanya. Iki ni cya kabiri, umuhungu agukunze urabibona, please urabibona. Naje gusanga impfu nyinshi zibaho cyane cyane mu ngo ari zo abantu baba barakunze batarabanje kurambagiza ngo bamenye ibyo bifuza niba byuzuye. Hari igihe umukobwa yigeze kungisha inama arambwira ngo mfite sheri tinda umurokore, atariko ushyira wa nyamu inzoga, yambara uko abishaka, agendana n'abarara n'utabashobora kuba arinywa. Ndamubaza nti se uramukunda? Ati nungu ni kumwe ndamukunda naramupfiriye. None se wabuze icyo ushaka? Niko namubajije. Icyo ushaka urakizi basi wowe? Ati ndakizi. Ati ushaka iki? Nshaka umugabo wiyubashye njyewe, niwe nasabye Imana, ibintu byo barakora nyine. Okay, nimuzi ibyo wasabye Imana rero gendere nimba yo nareho umugabo wasabye deni nurangiza ugira ute uhitemo. Ndabwira ariko uramenye, ntabwo ngiye gukosha, ntabwo ngiye kubwira ngo genda ukore ibi. Uwo ntabwo arimo umugabo uzashaka. Ni cya kabiri, ntuzamwange niba mukundana, ahubwo uzareke urebe niba ibyo wifuza bizahinduka cyangwa bizabaho. Guys, yarategereje araheba, ngiye kumva numva nyine byarangiye. Nuko nyine Fredy irangira gutyo, ashaka n'undi mutipe birarangira nyine. Rero menya icyo ushaka nawe ushaka kugera, utazashaka umuntu uzakubuza amahirwe yawe yose, ubuzima bwawe bwose bugahita bukarasha ingaruka hasi ngo wi ushaka umukobwa kakumagira, ushaka umuhungu kakumagira. Ugahita usubira hasi, ugahita usita gutangirira kuri zero, udafite n'aho uraza gutangirira, yamaze kugukubita inda nk'ebyiri icyarimwe, ingonga inda nk'ebyiri. Abagabo nyabazanye nka mfiteshari wahehe wahe. Guys, numva twasubikira hano tukazasubira na pati y'ubutaha. Ni kisi mama, uri kumwe igihe cyose, ndabakunda, ndabubaha, ndabemera. Ikindi cya kabiri, umuntu wese waba ushaka kuba yamvugisha kugira ngo wenda muhe nk'inama, nomero yo kuri WhatsApp ni 0739308060. Ukeneye nk'ubujyanama ushobora guhamagara iyo nomero, ni Mugabo TV Show, tukabafasha. Kandi ikindi cya kabiri, cya gatatu, aho waba uri hose ku isi, tuhafite amashami, ushobora kuba dusanga irindi ku ishami riri mu Rwanda, Texas tuhafite ishami, naho ushobora kuba wahagera ukaba bakuganiriza bakaguha inama. Ariko wabanje kugira gute? Kwandikira za nomero cyangwa kutwandikira kuri email yacu ariyo ivunimugabo@gmail.com. Murakoze cyane, bye bye bye, ndabakunda cyane, ciao ciao, ciao ciao.